n'amakuru hamaze iminsi acicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru binyuranye. Niyo makuru kuri ubu ngubu harimo kugarukwaho cyane ni amakuru ajyana n'abagabo batandatu bagiye koherezwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndetse rero imiryango itandukanye iherutse guha umugisha icyo cyifuzo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyo kwakira abajenosideri bagera kuri batandatu. Ariko kandi hari andi makuru yagiye hanze. Ni amakuru yemeza ko bw'umuhungu wa perezida Juvenal Habyarimana n'uwahoze ari perezida w'igihugu cy'u Rwanda aheruka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, muri dosiye zari zamujyanye usibye kuba yari yagiye gusabira FDLR gukomeza guhishwa n'igisirikare cya FARDC ndetse n'ubutegetsi bw'Kinshasa, ngo ibijyanye rero n'aba bagabo nabyo byari muri gahunda yari yamuzinduye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tugiye kuba turebera hamwe rero ibijyanye no kuba u Rwanda rushobora kuba rugiye kongera noneho ubwirinzi rwashyize ku mupaka uhuza igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Ku mpamvu turaza kugarukaho bijyana rero cyane no kuba muri bano bagabo harimo bamwe misiyo yabo ngo ni ukuza kwifatanya na FDLR bagatangira guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Turaza no kurebera hamwe bijyanye n'inyandiko umuhungu wa perezida Juvenal Habyarimana aherutse gushyira hanze agaragaza ko ari umwe mu bitambitse ibijyanye n'icyifuzo cyo gutsinzura burundu umutwe wa FDLR. Ni icyifuzo cyari gihuriweho na guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'iya RDC. Yari operasiyo yari igiye gukorwa gusabiza kurangira mu nama yabereye i Rwanda, inama iheruka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iteye utwatsi ibijyanye no gutsinzura uwo mutwe w'abajenosideri. Tudatinze rero ribo hasanditse subscribe, ubundi gatanu kuri gatanu tujye dukomeza kubana. Ni impaka zongeye kuvuka hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nyuma y'amakuru yagiye hanze ko icyo gihugu cyo mu burengerazuba bw'u Rwanda gishaka kwakira ndetse no gutuza abanyarwanda batandatu barimo abahamijwe ibyaha bya jenoside n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda TPIR. Nubwo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yabanje kwigarama iby'inyandiko yagiye hanze igaragaza abo bantu ishaka kwakira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibakuye muri Nigeri aho bamaze imyaka itatu, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda n'Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yahise anyomoza ibijyanye n'iyo nkuru agaragaza ko inyandiko yagaragaye mu bitangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga kari ukuri, bityo ko Kongo ishaka kwiyegereza abo bantu bahoze mu butegetsi bwagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo kuba Kongo yakwakira abo bantu ubusanzwe ari ikibazo mu mategeko, kuko rero bamwe bagizwe abere abandi barangiza ibihano, bivuze ko rero bemereye kujya ahariho hose bifuza, harimo rero no kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda iwabo n'ubwo bose bo babyanze. Ariko kandi igiteye inkeke ni uburyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariyo yagiye kwisabira abo bantu kubaha indaro ibakwiye muri Nigeri, nk'uko bigaragara mu nyandiko y'ibanga yoherejwe n'urwego rwashyiriweho inkiko mpuzamahanga mpanabyaha IRMCT. Mu gihe rusanzwe igihugu gishaka kwakira abo bantu cyandikira urukiko IRMCT, Kongo rero yo yandikiye abo bantu abari bo bamenyesha urwo rwego. Ikindi rero ni uko u Rwanda nk'igihugu bakomokamo ari nacyo cyakorewemo ibyaha bashinjwa, ni mu busanzwe kiba kigomba kubimenyeshwa mbere kikagira icyo kibivugaho. Ni nabyo rero byateje umwuka mubi mu mwaka w'2021 ubwo abo bantu boherezwaga muri Nigeri ariko u Rwanda rutabimenyeshejwe, bikaza gutuma rero inzego z'ubutabera za Nigeri zitegeka ko abo bantu bavanwa muri icyo gihugu. Aha rero kandi ukaba wanatekereza ku kuba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo impuhwe ifiti aba bagabo ari izabihehe, dore ko yo ishaka kubifashisha mu rwego rwo gushinga umutwe uzahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Aba bantu Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishaka kwakira harimo babiri bahoze mu nzego nkuru za gisirikare, umwe ni Major François Xavier Nzuwonemeye wari ushinzwe urwego rw'ubutasi bwa gisirikare na Kapiteni Masasa Gahutu wari umwungirije. Harimo kandi Prote Zigiranyirazo uzwi nka Za wari muramu wa Perezida Juvenal Habyarimana akaba musaza wa Gata Habyarimana. N'umwe rero
mu bari bikomerezwa cyane icyo gihe akaza kandi mu kazi ukavugwaho gutegura kakanashyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi hari Colonel Alphonse Nteziryayo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishaka nawe ko yajya muri kiriya gihugu uyu rero yayoboye ishami rishinzwe imyitwarire mu gisirikare mbere ya genocide cyangwa se military police aba prefe wa Butare ni mu gihe André Ntagerura na Prosper Mugiraneza bahoze muri guverinoma ni mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi u Rwanda kandi rufite impamvu zikomeye cyane zituma rugira impungenge ku kuba aba bantu bahabwa rugari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igihugu kimaze igihe kirekire kidacanwaka n'igihugu cy'u Rwanda nibutsa ko mu mera z'umwaka ushize 2023 Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavuze kenshi ko ashaka gukuraho ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda ndetse atangira kubishyira mu bikorwa ahura na bamwe mu barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda no kwinjiza FDL mu bikorwa by'igisirikare cya Congo FARDC Kapiteni Innocent Sagahutu wahoze mu iperereza rya gisirikare kugeza n'ubu ngubu ahora mu bitangazamakuru ndetse no mu batavuga rumwe n'u Rwanda agaragaza ko ashyigikiye icyatuma ubuyobozi bw'u Rwanda kuri ubu ngubu bukurwaho nubwo rero yahamijwe uruhare muri genocide akanabihanirwa Sagahutu akunze kumvikana avuga ko abahutu bakoze genocide bubihoreraga ku batutsi byumvikanisha cyane ko agifite ingengabitekerezo ya genocide ari nayo u Rwanda ruvuga ko yabaye karande muri FDLR ifashwa n'icyo gihugu cy'abaturanyi aha rero niho noneho ibintu bikomeje kugenda bizambira mu minsi yashize u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byari byemeranyije ko bigiye gushyiraho operasiyo izabigamije gutsinsura burundu umutwe wa FDLR ndetse no Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikajya mu biganiro n'umutwe wa M23 ubundi ibihugu byombi bikongera kubana neza ndetse n'intambara z'urudaca zikomeje kumvikana mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zigashyirwaho akadomo nyamara rero nk'uko twabigarutseho mu nama iherutse mu buryo busa n'ubutunguranye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahise yigarama ibijyanye n'iyi myanzuro ibiri agaragaza ko batakikora mu nda ngo basenye cyangwa se baranduye burundu FDLR ndetse yongera kugaragaza ko batazigira baganira na M23 ibirongo byaba byaratewe n'iki byose ikibyihishe inyuma ni uruzinduko umuhungu wahoze ari perezida w'igihugu cy'u Rwanda Juvenal Habyarimana Jarik Habyarimana aherutse kugirira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse akagirana ibiganiro n'abayobozi bakuru barimo na Tshisekedi ubwe muri ibyo biganiro uyongeye gusaba yinginga uyu perezida Tshisekedi ko FDL itahigwa ikindi kandi yongera gusaba ko bano bagabo bakerekeza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kujya gutanga umusada si byo gusa ahubwo harimo no gusabira bamwe mu mfungwa zahoze muri FDL kuri ubu ngubu zifunzwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko zafungurwa ngo zikajya gufatanya n'abandi ku rugamba ibiro byose byavuye muri ibyo biganiro nibyo byatumye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihitamo guhagarika ibijyanye no gusinya uyu mutwe wa FDLR kuzana kandi uyu mugabo twavuze zigira nyirazo ikica sa noneho byaba byoroshye kuba ikiraro gihuza umuryango wa Habyarimana na FDLR ibikorwa byo guhunga abanyarwanda noneho bigategurirwa mu marembo yarwo ari nabyo rero noneho tugiye gusorezaho tugaragaza ko u Rwanda rushobora kuba rugiye kongera noneho ubwirinzi no kuvuga ibikoresho bya gisirikare ndetse n'abasirikare benshi ku mupaka mu rwego rwo kurinda abaturage barwo bamwe muri abo kandi banagize uruhare mu ishingwa rya rire turagaruka kuri bamwe mu ba FDLR ndetse n'abagiye kwerekeza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iyi arire iyo yabyaye FDLR bivuze ko ingengabitekerezo uwo mutwe ushingiyeho barayisangiye ndetse rero no kongera gukorana byoroshye cyane ibi nibyo byahita bizambya ibintu byose mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tugana rero ku musozo aha turabanza twibutse ko kuri ubu ngubu bitaramenyekana niba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izakomeza gahunda yo kwakira abo bantu ni nyuma y'uko bigiye hanze icyakora rero ibi mu gihe yaramuka ibikoze
byarushaho no kuzambya ubano w'igihugu cy'u Rwanda n'icyo gihugu mu gihe kandi Kongo ihora itabaza mu biganiro ivuga ko u Rwanda rukwiriye mu by'ukuri kugabanya ubwirinzi rwashyize hafi y'imipaka ibihugu byombi bisangiye kwinjiza abo bantu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bizatuma noneho u Rwanda narwo rukomeza kugira amakenga ndetse n'ubwoba bw'uko bashobora kuza kuhungabanyiriza umutekano maze nabwo rufate ingamba noneho zo kongera ubwo bwirinzi aho kubugabanya. Kuko rero uko byifashe ni amakuru y'aba bagabo kuri ubu ngubu atarimo gusiba mu bitangazamakuru, ni nayo mpamvu rero natwe dukomeje kugenda tuyagarukaho cyane.